Mwese mukurikirana 250, ndabashimiye cyane. Ubu turi mu karere ka Kamonyi, mu murenge wa Musambira. Ngiye kubereka ahantu bita ku Kinigi cya Ruganzu. Hariya hejuru tubane. Ukamenya ngo u Rwanda rwacu rwo hambere byari bimeze biti. Ubona borotse imisozi imwe n'imwe. U Rwanda. Ngate 250, Ngate 250. Rwandakazi, reka abasaza bakuru baze batuganize, batubwire imva n'imvano y'aha hantu, uko umwami yahabaga, uko umwami yabaga ahatetse, ibikorwa umwami yahakoreraga, mbese badusangize. Batangire batwibwira, ubundi badusangize amateka, kuko narababwiye ngo amateka yacu ntakwiye gucika, kuko nitumara kwibagirwa amateka yacu tuzaba dutaye umuco, kandi niduta umuco tuzaba twibagiwe aho twavuye, tuzaba dusenya igihugu. Muzehe, mwiriwe? Mwiriwe, mwiriwe. Uyu munsi turi ku itariki ya 1 ukwezi kwa Nyakanga. Ni umunsi igihugu cyabonyeho ubwigenge. Ni kuri Independence Ariko ntabwo ari aho Day. ngaho ndi. Ndashaka ko mutuganiza amateka y'aha hantu, mukatubwira uko byagenze, mukatubwira imva n'imvano, mbese umwanya ni uwanyu. Murakoze cyane. Hano ni ahantu bita ku Kirenge cya Ruganzu. Rwose wegere mikoro, nta kibazo. Hano hari ibimenyetso byinshi Ruganzu yahakoreye. Umwami Ruganzu yabaga hano ari n'imfizi ye. Ubu ngubu aha duhagaze gutya ni ikibumbiro cy'imfizi ye ya Ruganzu, kandi yagiraga n'abahetsi bamuhekaga. Hari ahantu hariya urahareba, aho ingobyi ye ya Ruganzu bamwururukirizaga, ubwo ngubwo akagira n'ikibuguzo hano hirya gatoya, baricaraga bakabuguza. Abana bato bazi kubuguza icyo ari cyo? Babyita ubu, abana batoya baba babyita igisoro. Ubu babyita igisoro. Ubundi cyari ikibuguzo, utubuye utwobo tugize n'imyanya 24, iruhande rumwe tubiri tubiri, noneho turahari ngo turi Harimo imbere, hari imbere, hari imbere. Naho tuza kuhagera. Aha ngaha, aha Ni ikibumbiro cy'ikimasa. Iki ni ikibumbiro cy'ikimasa. Aha naho aha. Aha niho inka za Ikimasa cye N'imfizi ye imfizi yasohokera. Niho yashokeraga. Ego, urahabona nuko ubu ngubu hamaze gusaza. Ubundi cyaragaragaraga ko ari ikibumbiro neza, haragaragaraga neza. None hamaze gusaza kubera yuko ibintu nyaburanga burya kubera ko haje amakariyeri akagenda abisesa. Haje amakariyeri agenda akuraho amabuye. Ndabona banahatiyariza, ubanze n'amabuye anakomeye. Urabona ibi Batazi byose icyazo, bironona. icyazo, bereke icyazo. Bahahinduye amatyazo. Ityazo ni ibuye batyazaga, ariko n'ubu baracyari. Baracyaza. Bereke rwose Baracyaza ityazo. imihoro, bagatyaza Njye hejuru. nabonaga aya mabuye nkagira ngo nta nubwo akomeye. Bagatyaza umuhoro hejuru y'ikibumbiro cy'umwami. Urabona ukuntu bakubagana. Aha ni ku kibumbiro, ahandi Ingobyi. Ku Gisoro. Ku Gisoro Aho aho ku Gisoro. Aho bakiniraga. Iyo bamaraga kuruhuka, bamaze kuruhuka, hano niho bajyaga bakinira babuguruza. Uru ni ubuguzi. Kiri ikibuguzo. Iki ni ikibuguzo. Urabona aha niho bashyiraga inka, siko bazitara? Bazita inka. Twaragaragaraga neza, bagiye badusenya. Abana nibo bagiye badusenya. Ubundi hari ikibuguzo cyiza Aho cyane. ndabona Harimo n'utundi niba ari utw'abana, niba ari utw'iki, niba ari utw'iki. Aho ndabona bagikoreramo. Ariko cyane ikibuguzo cy'ibwami ni iki? Dore ngiki. Ni iki ngiki. Iki gishaka kinini. Iyo baruhukaga barazaga bakicara aha ngaha. Kandi ubu ngubu ngiye amateka numvise ngo umwami, uyu mwami wateye kino kibuguzo ntabwo yigeze akorogosha. Ntabwo yigeze akorogoshoza agatindo. Dore ngo ni urutoki. Urutoki rwe rwonyine nirwo yakoreshaga. Urutoki nirwo rwagendaga ruca akanogo gutya. Yakozagaho. Gusa. Yakozagaho agatoki, noneho akabuguzo kakaza. Agakozaho urutoki akoboka kakaboneka, yakozaho urutoki kakaboneka. Arabo barabugira 24. Aha ni ku kibuguzo, hari Iki ni ahandi? ikibuguzo, hari ikirenge Kirenge. cy'ikimasa. Ikirenge. Ikirenge cy'imfizi. Naho reka tugere turebe ko Barawushwanyaguje. Aha yari ingobyi. Yari ingobyi y'umwami. Ingobyi y'umwami iyo bamwururutsaga ni ahangaha. Hari harya. Aha ni ingobyi. Iyi ni ingobyi. Iyo bamwururutsaga yaje ni ahangaha Bayishyiraga. Aha hari heza cyane, hameze neza. Aho nahasangiye. None urabona Ndi kubona abaturage hano hameze nk'umusego di. Kubona hano hameze nk'umusego. Baramwururutsaga akaryama gutya. Yamara kuruhuka akajya kubuguza na Akajya kubuguza n'abandi kuri kiriya kuri cya kibuga. kibuguzo cye. Reka turebe ikirenge. Aha ni naho umwami Bamuruhukirizaga, yiraruhukiraga. Niho yaruhukiraga, yamara kuruhuka akajya hariya ku kibuguzo, bakabuguza. Rwose reka turebe imfizi ye aho yakandagiraga. Aho yakandagiraga ni ku rutare kandi hakaboneka. Ikirenge cy'ikimaze aho cyari gize. Bereke neza ahangaha ni Ntuyibona ubu ngubu. kwa kundi ishobora Cya kigijanja cy'ikirenge kwa kundi cy'inka. ishobora gukandagira hano kiri kigafata. Bifungiye gutya, reba nimba akabona nk'iyo imanutse nuko bagiye babisenya. Ubwo ni nayo mpamvu bahita ku kirenge, ubwo niyo nkomoko ku kirenge cya Ruganzu. Rero bimwe bagiye babisenya. Umunyururu w'imbwa ze barawusenye, wari uri Bagiye babisenya. Barabisenye kubera ko ibyinshi mu kariyeri yaraje, noneho bariya bashaka amabuye bakagenda babikura, ariko nyuma yaho bamaze kumenya yuko ari Hari ibinyaburanga bahise babihagarika. Nta muntu ukiza. Nta muntu ukiza. Nta muntu ukijyamo. Kubibogera. Ubu harinzwe umutekano. Hararinzwe hano, hararinzwe ku buryo n'ahari imbere barashaka kuhashyira hoteli. Hariya hirya yaho gatoya, hariya gatoya hari ikibanza cya hoteli cyaremejwe. Tujye tubereka Abanyarwanda, tubabwire.